nongeye kubasuhuza abakunzi ba Vale Plus nk'ibisanzwe ni wa muhungu wanyu Dani mu mipango. Uyu munsi turi ku cyumweru cya 252 ni icyumweru navuga ngo kirimo impinduka nyinshi, ariko ni icyumweru kigaragaza ko filime zikomeje kugenda zibura. Mu kibazo kiri hehe, ibintu biri kugenda bihinduka, navuga ko biri kugenda bihinduka bibi, ariko ku rundi ruhande ntawamenya aho biri kwerekeza. Ni icyumweru kirimo impinduka nyinshi, gigabytes zabaye nkeya. Ikindi abasobanuzi bamwe namwe ntibakoze samenya ngo byagenze gute, ariko reka nkuko nabibasezeranyije reka tuzinyuremo vuba vuba. Nyuma y'ibyo ngibyo tuzajya tugenda tuganira kuri filime ziba zasohotse, tumenye ngo bimeze gute, zigeze he. So amakuru hano kuri Vale Plus ni navuga ngo ni akatabuze, amakuru yazajya bahari, ariko nk'ibisanzwe nyine uyu munsi reka bagezeho filime zasohotse. Uyu munsi hasohotse filime z'abasobanuzi. Abasobanuzi babashije gukora n'abangaba ni The Prince, ni Saga, ni Jonathan, ni Nyamani, ni Bida Great, ni Bingo n'abandi. Abakoze bakoze gigabyte 118, ariko zishobora kuza kugabanuka dore kwitwa The Prince Igikomangoma. The Prince Igikomangoma yakoze ino filime bita Visuda, ivana ku 101 ayigeza ku 115, bamwita The Prince Igikomangoma. Hanyuma rero witwa Saga Mwiza yakoze Manati, ayivana kuri 262 ndetse ayigeza kuri 264. Bivuze ngo ni episode zingahe? Ni episode eshatu yakoze, arangije akora n'ingi bita Saro, ayivana 231 ayigeza 239. Bamwita Saga Mwiza. Undi wakoze ni uwitwa King Jonathan. King Jonathan yakoze Daydreamer, ayivana kuri episode ya 38 ayigeza kuri episode ya 40, ndetse akora filime yitwa Godfather. Yego, akora indi bita Karuku. Noneho uyu witwa Uyamani yakoze Diwa, ayivana kuri episode ya 15 ayigeza kuri 25. Akora filime yitwa Guta Veda n'indi bita Vilali Hit, minisitiri episode 6 arayirangiza. Umusore nawe barizwa muri Kirimbuzi Nation. Hanyuma Bida Great batanze Fate of Heart 16, 17. Batanga na filime yitwa Fast of Fury, filime yari isanzwe iri hanze. Batanga The Internal Fragrance, bayivana kuri bageza 12, ndetse banarangiza Till the End of the Morning kuri 38 bageza kuri 40 finale. Hanyuma rero uwitwa Bingo Kibiringanya yatanze Miheke, ayivana kuri 131 igeza ku 180. Bivuze ngo niyo yonyine yakoze, atanga episode 49. Episode 49 za Miheke, niyo filime yonyine yabashije gukora. Hanyuma undi ni uwitwa Buringanire Unique Buringanire yatanze ino filime bita The Royal Game, atanga episode 2, ndetse atanga n'indi bita Vervi, atanga episode 1 kugera kuri 6. Bivuze ngo ni izo zonyine yabashije gutanga. Hanyuma Gaheza atanga With Heart, ayivana 93 ayigeza 97. Nyuma ya Gaheza undi wakoze ni witwa Kim Rwanda yakoze Weeks of Dread, ni filime irangira. Hanyuma atanga na Yari Captain 117 kugeza ku 127 ari nayo finale. Mungeri Equalizer atanga iyitwa Flower Boy episode 4. Nyuma ya Mungeri Equalizer umusobanuzi wakoze ni uwitwa Perfect Nyiribisiga. Uyu Perfect Nyiribisiga yagize gutya nawe akora iyo bita Cobra Kai episode ya nyuma finale. Akora filime irangira bita Epidemi, akora filime irangira bita Lucky, ndetse na Man Anti-Background ni igihinde, ndetse akora n'agasiri keza bararikiye kureba bita Sold Out on You,
ndetse anatanga The World Between and Land and Sea. Ni filime yapfuye umusobanuzi mugenzi we isanzwe iri hanze. Hanyuma uwitwa Pike batanze filime ye ya kera bita The Lord of the Rings. Filime imaze kuza inshuro nk'igihumbi, imaze gutanga inshuro nyinshi, ntumbaze ngo bimeze bite muri za zindi zikorwa za HD. Hanyuma uwitwa Rocky Kimomo asohoka Agent Kim 7 n'umunani. Master of the Sun barayirangiza kuri 17, batanga na filime ya kera bita Talamu Rampam. Hanyuma uwitwa Sankara da Premier batanze filime ze bita Bad Sister, Fighter icyumweru gishije barayitanze, The Furious icyumweru gishije barayitanze, The Furious 2026 sinzi ngo zitandukaniye hehe. Hanyuma barangiza muri filime bita Hills episode ya 9 kugera kuri 17 finale. Iyo ni season ya mbere. Hanyuma uwitwa Sinia ku ifarashi batanze Ihabara bayivana kuri episode ya 31 bageza kuri episode ya 37. Hanyuma indi bita Roger bavana kuri 25 bageza 27, na filime irangira bita Sniper n'indi bita Warrior. Nibyo batanze witwa Sinia ku ifarashi. Witwa Stepney batanze filime yitwa Fauzi. Hanyuma batanga The Last Airbender. The Last Airbender nayo isanzwe iri hanze, numva hari umusobanuzi niwe wayikoze, bayitanga kuva kuri episode ya mbere kugera kuri episode ya 8 finale. Hanyuma rero nyuma ya Stepney bagize gutya hasura undi musobanuzi witwa Yakuza. Uyu Yakuza yatanze ya filime yasanzwe gukora yitwa Igo ivana kuri 31 ageza kuri 35. Iyi Igo ikorwa na Yakuza nayo ni filime nziza abantu bakunze, mwakuza mukayireba. Hanyuma nyuma ya Yakuza bakora ikosa ry'umusore bita Yamani, batanga filime ziwe Inodi wapfa kuri 16 kugera kuri 25. Ariko niba mubireba Yamani wo kuri 001 na Yamani wo kuri Uhera filime batanze ni zimwe. So ibyo byatumye Yamani w'inyuma umusiba, ari nabyo byatumye Gigabyte zigabanuka. Bivuze ngo uyu Yamani yagombaga gusiba, bivuze ngo ubwo Gigabyte zihita zigabanuka. Niba navuga ngo ni ikosa wenda riri gukorwa n'umuntu utanga filime kuri koperative, ubwo Giga zahise ziba 112. Hari ibintu nyine batitaho, ugasanga filime bayitanze kabiri, ugasanga umusobanuzi filime ze nazo bazitanze kabiri. Ariko wenda ko twizere ko ari ibintu bizakosoka mu minsi iri imbere, kandi ubwo nibitana kosoka nyine ubwo gukomeza abantu bakihangana nyine twajya tuyibona gutya byaje. So rero nk'abantu mwe ni wenda nibyo nababwira, bo filime zo zikomeje kubura nk'ibisanzwe, ariko Vale Plus yo ntabwo amakuru yabura. So tugenda tunyuzamo tunababwire filime nziza umuntu yareba ku isoko, nk'iyi filime umusobanuzi bita Perfect n'ibisiga yatangiye bita Sold Out on You. Ni filime nziza wayireba, ni filime nziza yatanje abantu nk'uko abantu bari kureba ira Agent Kim iri gukorwa na Rocky, nayo ni filime nziza uba wareba iri hanze. Ni filime nyinshi, ndetse n'iri Last Airbender ku bantu batayizi yakozwe na Stepney, nayo ni filime wareba, nayo ni nziza cyane. Muri rusange izo filime ziri hanze abasobanuzi bakoze, sinamenya wenda ngo ikibazo kiri hehe, ariko ikigaragara cyo nuko biri kugenda bimera nabi. Sinzi ngo turaza kubyitwaramo gute ku bantu wenda batunzwe no gucuruza filime gusa, ariko ibintu biri kugenda birushaho kuba bibi. Ukibaza ngo niba wenda koperative yaratangiye itanga Gigabyte hafi muri 200 cyangwa 200 zirenga, bakaba bageze muri Gigabyte zigera muri 110, ntabwo biri kumera neza. Abasobanuzi benshi batari gukora, bamenye ngo bimeze bite, muri abayobozi nibo babizi. Ubwo nyine aba disque banners cyangwa se abandi bantu babishinzwe bazabaza nyine tubaza kumva aho ibintu biri kwerekera. So rero nabakunda cyane, Imana ikandusha nge ibisanzwe ni mipango isigaye, Uwiteka aduha umugisha. Ndabakunda cyane.
inshallah.